imitwe ya politiki yakomeje kuba impinja yakomeje kuba impinja irangije noneho uruhinja ruba mu rugira gatanda karwo rubamo none yigira mu gitanda cya FPR nano mu gihugu cy'Uganda bari abakandida mujye mumva kiza bese gera abandi bose leta ifite ikintu ibagenera ikamuye imodoka ihoraho yo kwa azarikoresha muri kampani ajimo bayanga bayanga kuyikoresha ariko iyo hari bayiguhaye itari guhaye ikagwa n'abashinzwe umutekano bahoraho none ngaruse ku rwacu mu Rwanda mwarayibonye hakaba n'indi mitwe ya politiki yahoze ikomeye cyane PL na PSD ariko ubona nayo aho igeze ntabwo yakabaye nayo navuga ko isa naho yagwingiye itaragwingiye PL n'igiye atangiriye PSD n'igiye atangiye muri za 91 mitwe ya politiki bakibujijwe kandi waza kureba mu banyarwanda by'ukuri abenshi bagume kudushigikira ntabwo bafite ubwo bushobozi bwo kuba bagushigikira kuko nabo nabo bufite usanga bashigikiye FPR inkotanyi ku muntu ufite ubutegetsi rero icyashinzwe cyonyine mbere y'ibindi ntazagira ukubeshya ngo akubwire ngo yashinzwe gukorera rubanda icyashinzwe nuko tugize imana ejo bundi tutsinze abadepite acyo batugeneye twese abatsinze ya politiki itanu yimamaje acyo batugeneye niba cyadufashije kutwondora tutabeshye aya mashyaka kuvuga ngo azafata ubutegetsi se mu matora nabigeze kwiyamamaza hari ugeze agira byibuze amajwi 30% kuko buryo ugeze amajwi 30% simvuze ngo wabakwibye ariko uri muri opposition utari we ishyaka ryari rifite ubutegetsi ariko mu by'ukuri ntabwo ari ukuvuga ngo ndashaka kunenga forum ariko nashaka kuvugisha ukuri guhari ugasanga nyine ndatwandikira forum kugira ngo tukiganireho bwari ubwa kabiri twandikiye forum dusaba ko tugira ibintu tuganira kuko bwambi twabandikiye tushaka ko tuganira ku buryo guhindura itegeko nshinga baza kudusubiza batuhakanira none ubwa kabiri tubandikira ko dushaka ko tuganira ku ngingo ijyanye n'amafaranga leta ikuntu yashyigikiye imitwe ya politiki ibona amafaranga nabo baje kutwandikira batuhakanira ngo reka ngo ntabwo babishyira ku ngingo z'ibintu biri bwigwe umubona ni ministre ni premier ministre ni perezida komisiyo y'igihugu y'amatora ariko kenshi uzasanga ari uwa FPR kuko hari abajya bavuga hanze mu Rwanda hari ibibazo bya demokarasi n'iki byose ni izo mpamvu zose izo zose izo mpamvu zikemuwe tutabeshye ahubwo numvire ya mitwe igitekerezo mfite bakayisheshe bakajya kuba abanyamuryango wa FPR inkotanyi kuko iyo myaka yose n'ubundi bagaragaza ko ibyo kigikera ibya FPR inkotanyi gusa wibuke ntabwo ari FPR ijya kubashaka no bavuga ko bayishaka dukeneye kubona amashyaka avuga ku bibazo by'abanyarwanda cyane kugira ngo kuko tunayamenye ibindi reka tubitege iminsi yenda no kuvuga amasengesho bizashoboka ariko nanone FPR nayo wasanga nayo isenga cyane turabasuje kandi tubifurije ibihe byiza nshuti bakunzi ba Primo TV abadukurikiye muri mu Rwanda abadukurikiye muri mu mahanga by'umwihariko abanyarwanda mwumva ikinyarwanda ndetse n'abandi baturanyi ubwo ndavuga abarundi abagande abanyakenya abanyatanzania n'abindi bihugu harimo abantu benshi bumva ikinyarwanda muri ibyo bihugu cyane cyane ibyo duhana imbibi abanyarwanda muri mu Bwongereza abari mu Buhinde cyane cyane muri ambasade y'u Buhinde ari abashuti bajya badukurikira bari muri ambasade y'u Rwanda mu Buhinde banaduha ibitekerezo cyane turabasuje harimo umugabo witwa Prosperi turagusuje cyane Ngende Jean Dodier Karinijabo rero kuri Primo TV tugiye kuganira n'aba bagabo babiri iburyo bwanjye hari Honorable Frank Habineza no mu député mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda waturutse mu ishyaka Democratic Green Party of Rwanda tugwaye ikaze Yego murakoze cyane natusabasuje mwese Yego wakoze kongera kutwemerera ikiganiro Ibumoso bwanjye rero hari ILDEPHONSE sinabubariraga no umuyobozi wa radio ishingiro akaba umunyamakuru umwuga akaba n'umusesenguzi tugwaye ikaze nawe Murakoze kandi barakoze n'abantu bo kuri Primo TV badukurikiye. Muri aka kanya rero tugiye kuganira ku bijyanye n'amashyaka ya politiki mu Rwanda ndetse n'uburyo bw'amatora. Mu Rwanda kenshi amashyaka ya politiki tuyabona mu gihe cyo kwiyamamariza imyanya runaka ariko ibikorwa byayo ntabwo dukunda kubimenya mu gihe nta matora ateganyijwe mu gihugu ibyo turabirebe se biterwa n'iki. Tunarebe kandi aya mashyaka ya politiki ari mu Rwanda ni irihe shyaka muyatavuga rumwe n'ubutegetsi rishobora gutsinsimura FPR ngo rivuge ngo ejo cyangwa ejo bundi tuzabona undi mukandida wo kuyobora iki gihugu utavuye muri FPR Frank Habineza reka ari wowe duheraho nk'umuntu uba mu ishyaka ILDEPHONSE yambwiye ko nta shyaka abamo kandi unayoboye ishyaka kuki amashyaka ya politiki twongera kuyabona gusa iyo igihe cy'amatora kigeze mu bindi bihe ugasanga ntabwo tumenye ibikorwa byayo murakoze cyane icyambere navuga nuko amashaka ya politike
buje cyose barimo gukora kandi icyo muba mushobora kuba mutabona nizo bitaza meeting cyangwa se yamanama abaye giye cyo kwimamaza none akabona igihe cyo gushira mu bikorwa yamigabo n'imigambi muyamamarijeho so ubu amashaka ya politique yose mu Rwanda afite umwanya ahagariwe mu nteko ishinga mategeko nuvuga ngo uko yose uyumva arimo atandatu ari muri coalition ya FPR inkotanyi cyangwa se yinjiye mu nteko ari kuri liste ya FPR inkotanyi ayo nubundi muri kampanye yamamazaga ashigikiye imigambi imigabo n'imigambi ya FPR inkotanyi kuvuga ngo yaje mu nteko nubundi barimo gushira mu bikorwa bya bindi biyamamazaga noneho harimo nandi ane arimo twewe Democratic Green Party of Rwanda ishaka rya demokrasi no kurenga ibidukikije mu Rwanda harimo PS mbere kuri harimo PSD kabona PL ayo nayo yariyamamaje nawe afite imigabo n'imigambi yayo so nuvuga ngo ubu ntago turi muri kampanye ngo tukomeze dukore za meeting mu baturage ariko noneho bya bintu twose twifuzaga tuboneraho umwanya wo kureba muri gahunda zije mu nteko ari amategeko arimo gukorwa ari politike zirimo kuganirwaho ari giye tusura abaturage buri giye twasuye abaturage mu twana inama n'abaturage nubwo tutavuga ngo ngo twaje nk'amashaka ariko nta byikubuza ari giye mbabwira ati ngiye nubwo naje hano ndumudepite ariko uva mu shaka runaka nabyo narabikoraga iyo bibaye ngombwa n'ibyo abaturage bakabimenya ari n'igihe utabivuga ko abaturage baba babizi nubwo ngo icyo gihe tuba dukora mu bundi buryo butaziguye nk'amashaka ariko noneho tukakora dukora noneho yamigabo n'imigambi yacu twabwiraga abaturage tukaba turimo kwishyira mu bikorwa ariko nanone by'umwihariko nk'ishaka ryacu tujya dutegura amanama mu turere hiya no hino tujya tugira amahugurwa n'abarwanashaka bacu mu turere ndetse no mu mirenge byakunze ariko ubu tumaze hafi umwaka wose nta kintu dukora kubera icyorezo cya COVID umwaka wose wa 2020 ntabwo twashoboye kugera mu baturage twashoboye gukora ibikorwa bishaka ahubwo twahamagaye abarwanashaka bava mu turere ko bazi Kigali twagize Imana dukora inama imwe mu kwa gatatu turajya muri lockdown umwaka ushize tutajya muri guma mu rugo twongera n'indi mu kwa cumi kurangira tuyivuyemo amahirwe make yatongera kuyisubiramo mu kwa mbere izo ni ukuvuga ngo umwaka ushize twashoboye guhuza ntabwo twagiye ariko twarabahuje abavuye mu turere twose twarabahuje twakoze icyo bita biro politiki yaguye kandi nzi yuko n'umuryango FPR inkotanyi bakoze biro politiki yaguye nabo barayikoze so navuga yuko kubera noneho icyorezo cya COVID ntabwo murabizi ko amanama atemewe kandi noneho n'ingendo mu turere zari zitemewe mu minsi ishize kubera izo mpamvu ntabwo byashoboze ko tuba tujya cyane mu baturage ariko nk'uko nakubwiraga tujya tubikora rwose tugenda mu turere tukaduhugura ndetse dufite na gahunda y'abagore turadukora n'amanama n'abagore gusa ndetse ubu tuba dufite n'umwihariko wo kugira n'urubyiruko cyane ariko twakomeye mu gukora n'iki cyorezo navuga ubwo bivuze ko ibyacu bitureba n'ibyo nzi nabonye kuri FPR inkotanyi abandi nabo muzababaza bazivugira ariko navuga ko nubwo mushobora kuba mutababonye mu ruhande hariya mu baturage ariko bajyayo mu baturage nk'abadepite nabo baba bari mu kazi barimo gukora ILDEPHONSE nk'umusesenguzi kandi nk'umunyamakuru bimazemo igihe imitwe ya politike n'imikorere yayo mu Rwanda ubona koko uburyo ikora aribwo yakabaye ikora mu bijyanye no kwegera abaturage aho kugira ngo babegere babasaba amajwi gusa kubona uko mbisubize kuko ubanza iketse mbanje nkayina bugufi nkavuga ngo ese ubundi irahari kuvuga ko imitwe ya politike ku mazina turayibona tukanayumva mu kwiyamamaza byagira mu kwiyamamaza ho hakaba gahoma munwa imitwe ya politike yakomeje kuba impinja yakomeje kuba impinja irangije noneho uruhinja ruba mu rugira gatanda karwo rubamo none yigira mu gitanda cya FPR yayo ni ya mitwe ya politiki yavuze itandatu ntabwo numva iyo umuntu ashinze umutwe wa politiki akamara reba imyaka y'abaperezida wa repubulika towe niyo twahera 2003 2010 2017 ugasanga ntarigera avuga umutwe muri iyo yose nta n'umwe uratanga umukandida kandi ubundi impamvu yo gushinga umutwe wa politiki hari bya bitekerezo by'uko wakubaka igihugu ufite ariko gikomeye nuko kugira ngo ubishyire mu bikorwa neza nuko ugomba gufata ubutegetsi kuko udafata ubutegetsi nubundi uzaba umeze nk'umuntu uri inyuma y'urugo uvuga uti nyaboneka mwakoze biriya bibi babikore igihe babona biri mu nyungu zabo ariko urumva mu by'ukuri nta muntu watuma ngo agukorere ibyo akora nk'uko wabikora
ni nayo mpamvu utasanze wa mutwe wa politiki usanzwe ugakira ku wawe aho rumvuze kuri ya mitwe ya politiki igenise ko ikomeje kuba impinja noneho tuvuze amatora y'umukuru w'igihugu ra matora y'abadepite yabaye 2003 2008 2013 2018 hose ntitubone n'umunsi numwe burije avuga ngo twebwe dushyigikiye FPR inkotanye tutabeshye wahubwo numvire ya mitwe igitekerezo mfite bakayisheshe bakajya kuba abanyamuryango wa FPR inkotanyi kuko iyo myaka yose nundi bagaragaza ku byo kigikeri bya FPR inkotanyi gusa wibuke ntabwo FPR ijye kubashaka no bavuga kubayishaka hakaba n'indi mitwe ya politike hari ibiri PS imbere kuri na Democratic Green Party of Rwanda ivuga ko ari itavuga rumwe n'ubutegetsi iri muri opposition kugeza bifite abadepite babiri babiri mu nteko mu yindi myanya ntabwo ndamenye muri guverinoma ntayo we baragira kugira ngo ubu ufite imyanya ibiri mu nteko irimo abantu 80 ubwo nuko ngo muri bane 76 ari abandi hafi ya bose arabo muri FPR biragoranye kugira ngo uzagire igitekerezo utambutse icyo kintu cyo cyambire yende navuga ngo ni indi ntambwe kwa byibuze bicaye mu nteko kuko byanze bikunze burya hari uburyo ushobora kuzamura igitekerezo haba ku itegeko ariko hakaba n'indi mitwe ya politiki yahoze ikomeye cyane PL na PSD ariko ubona nayo aho igeze ntabwo yakabaye nayo navuga ko isa naho yagwingiye itaragwingiye PL n'igihe yatangiriye PSD n'igihe yatangiye muri za 91 n'abarwana cyaka cyangwa abanyamuryango ufite yagombye kuba itubona yiyamubonkarizi yigeze kwiyamamaza ariko twagombye kubona ubwo itsinda amatora nubwo gutsinda amatora bitari ibintu byizana ariko byibuze ukabona ko iri kugenda ishyira igitutu cyinshi kuri FPR navuga ko rero muri rusange nuko nguko gye mbona imijyanye n'imikorere y'amashyaka ya politiki nanimbaje kuyabona mu baturage abaturage bayabona mu gihe cyo kwiyamamaza mu gihe kitari cyo kwiyamamaza wowe ubona amashyaka bahari cyangwa biba biryamyeho mu gihe kitari cyo kwiyamamaza ubona FPR ihari kuko hari igihe ugiye kumva ngo bagiye kuremera umuntu cyane ko rifite ubutegetsi rifite n'abanyamuryango benshi icyo ngicyo cyonyine gifite icyo kivuze icya kabiri ku bijyanye n'amafaranga ntabwo nzi ikigega cyabo ariko banze ikigega cyabo niyo ufashe izo note ukazishyira ahantu ubanze utabasha kugira ahandi wongera kureba kubera yuko zakugota kugota zirenze imisozi ntabwo ariko birazwi ko ifite amafaranga menshi cyane ko ifite n'amakampani azwi kandi mu makampani akaba ari mu makampani akomeye mu gihugu hanyuma rero ku kijyanye n'ibikorwa ngira ngo hari n'ikindi kibazo tugifite ku mashyaka nuko ateye cyangwa n'urya abantu bajya n'umuntu ikona bwo bwabyo ni ukuvuga ngo igihe umuntu yakagiye ahagarariye agace runaka bahagarira amashyaka mu by'ukuri si intumwa zacu twebwe rubanda intumwa z'amashyaka yabo kuko twakabaye gyewe gutora umbwira ngo Frank Habineza Democratic Green Party ariko nkagenda nkakira yende igikumwe cyanjye imbere y'izina ry'umuntu kurusha uko njye gutora gusa ishyaka none amajwi rigize ugasanga yenda na ritoyi kwera ko uwo nashakaga ari ku mwanya wa 10 bakababonyemo babiri icyakabiri nuko kugira ngo mu by'ukuri isaranganya ry'umutungo w'igihugu n'amajyambere y'igihugu bisaranganwa nuko umudepite azaza afite agace runaka agarariye nk'ubu dufata urugendo twavugaga ngo buri karere kagira abadepite babiri wowe kubera ko uziko nujya mu bukwi wanyu nujya gusura iwanyu so wanyu uwo mwiganye zakubwira ati Frank ko ntacyo uri kutuvugira ntubona ko amashuri atakiri gukora neza ariko igihe watumwe n'umutwe wa politiki biracyagoranye waruvuze uti FPR yo iragaragara tujya kumva twumva yaremeye abantu bishatse kuvuga ko ntari indishya kujya ubona wenda Green Party yatanze mitiwere bon hano ubwo rega buryo shyaka rishinzwe gutanga mitiwere ngo mvuge bon haraho tubona drapo rya ibiro by'amashyaka mwe namwe rimwe ukaba utazi niba hari umukozi burimo ibyo ndavuga mpereye aho ngenda ku buryo ubona kutubwira uko amashyaka akora cyangwa se uko dukorera twebwe nk'abaturage kuko gye ni mu mwanya hano umuturage mu byo kuri ntabwo agiye mbibona uko bikwiriye mbona sinzi ngiye gutanga amanota nayo amanota make cyane Frank Habineza
akomoje ku kintu cyo kuvuga ngo FPR ifite umubare munini w'abanyamuryango ifite mikoro ariko imigabo n'imigambi ngira ngo ibiri imbere y'ibyo byose abanyamuryango bazajya bamenya uko mwagiye hari hasi kwiyamamaza bazajya bamenya bate niba mu gihe kitari cyo kwiyamamaza namwe muwa mutagaragara kuko umuturage aravuga ati mbabona baje kunsaba amajwi gusa ntabwo ari byo kandi bisobanuye nyitangira navuze yuko twebwe nk'ishaka ryacu rya Green Party tutegura amanama mu turere tujya tukora amanama mu turere rwose tugakora amahugurwa tukahugura abakobwa n'abahungu abasore n'abagabo bose n'abagore bose tukabahugura bitewe n'ubushobozi dufite twashobora kuba twakora ibintu byinshi cyane ariko bitewe no bije umuntu abafite ahugura abashoboye kuba yahugura bitewe na bije afite nyine ushobora kugura abantu 50 kubera bitewe na bije ufite cyangwa se ukabugura 100 bitewe na bije ufite nyine si ibyo twabikoraga rwose urese COVID niyo yadukumye mu nkokora noneho ikindi urese nibyo hari ibindi bikora dukora ntabwo bikora byose bisaba kuba ujya mu karere tuvuganira abaturage igihe cyose bibaye ngombwa ari mu nteko iyo haje imishinga y'amategeko nkuko navugaga nkishaka twinjizamo ibitekerezo byacu abaturage kugira ngo bunguke iyo premier ministry aje mu nteko nkishaka tugishyamo ibyo tumva bikeneye abaturage nawe tuba twabavuganiye buriya ni Green Party bayabavuganiye buriya iyo rura yazamuye ibiciro by'ingendo tukabyamagana tugasaba yuko hagira ibihinduka tugasaba ko begura bimwe bikibindukira bigahinduka no kwegura bakegura cyangwa se bakavaho bakabahindura imirimo nabwo tuba twavuganiye abaturage kubera ko hari ikibazo kiba cyagaragaye iyo twashyize muri manifesto yuko umusoro w'ubutaka ugomba kugabanuka cyangwa se uveho kubera ko umusoro w'ubutaka tubonaga ubangamiye abaturage nanditse n'itegeko ngewe umushinga w'itegeko umutwara mu nteko ishema amategeko kugira ngo ibyo bintu bishoboke nsaba ko niba amafaranga ava kuri 300 agere ku mafaranga 100 duzaba twabigarutse ubushize icyo gihe nubwo bitakunze ariko byaje kuva muri ingaruka nziza ariko mwabonye ko umusoro w'ubutaka nibura waba yusubije kuwo twishyuye mbere kandi noneho n'undi mushinga w'itegeko urimo gutegura kugira ngo bibe byahinduka iyo byose tuba turimo kuvugana abaturage ngo bivuga ngo mfate imodoka njye Gicumbi mfate imodoka njye Huye ariko aho ndi umwanya afite ndimo kuwukoresha mu nyungu z'abaturage turabikora noneho ikindi nakongeraho ni iki nuko ILDEPHONSE yarakivuzeho cy'uko umudepite agomba kuba afite ahantu ava natwe twarabyifuje ndetse twaranabyanditse twabyandikiye komisiyo y'igihugu y'amatora dusaba yuko abadepite abatorwa bagombye kuba bahagarariye nibura uturere runaka twarabisabye rwose ariko baje kudusubiza tubwira ati ibyo bintu ntabwo byakunda kubera ko amateka y'u Rwanda ayo twavuyemo y'amacakubiri ndetse na jenoside tukomeje tukabigira gutyo kuko kera niko byari bimeze tuongeye gutya ari igihe abantu bashobora kuza umuntu akashyira imbere cyane akarere kiwe ukazanza ngo y'amacakubiri araje kuko amacakubiri agiye amacakubiri ashingira ku karere icyo bita regionalism cyangwa se ugasanga abantu runaka aribo bagize amahirwe cyane ariko na n'ubu gitekerezo cyanjye ntabwo turakivaho icyo gitekerezo twatanze kubera ko twumva yuko nibura bavuze ngo buri karere kagomba kubamo umugabo n'umugore buri karere n'ubundi ye numva ko abantu baba bari baye represente neza cyane none yego ntibibuje yuko abari umudepite w'igihugu kuko n'ahandi mu bindi bihugu tuturanye n'ubundi abadepite bafite icyo bita constituency aho baba bavuye bakaza n'ubundi ariko ntibakagara izo constituency aho bavuye ariko ntibabuze no guhagarara igihugu cyose cyangwa gutora imishinga ireba igihugu so nkumva yuko igitekerezo cyacu twaragitanze cyanditse ndetse twarasubijwe ariko ntabwo turakivaho kuko kifite ishingiro kuko byafasha cyane kumva ko uri ufite responsibility y'ahantu uvuye cyane kurusha bitavujije n'ahandi ubu twebwe itegeko yanditse yuko turi abadepite b'igihugu ni ukuvuga ngo nabyo bifitemo avantage kuvuga ngo nshobora kuva hano muri karere ka Gasabo aho ntuye nkajya Nyamagabe naho mbafite ijambo nk'uko n'abandi bafite hano muri Gasabo ariko kandi ushobora gusanga aho utuye wagombye kuhagera cyane abahari bazi ko ari wowe bagutoye bagombye kugira ijambo cyane ariko abo muri Gasabo ntabwo navuga ko bafite ijambo cyane kuko natowe n'abanyarwanda bose ubwo yako imitwe ya politiki ukuntu imeze tutorwa nyine n'abanyarwanda bose ni ukuvuga ngo icyo gihe hari igihe ushaka gukora byinshi ukorera benshi ukazarangiza ntawe ukoreye so ako igitekerezo ndumva tugisangiye ntabwo rwose twaracyanditse twaranditse ndetse twandikiye na premier minister na komisiyo y'igihugu y'amatora twandikiye na premier minister dushaka ko amategeko ahinduka nabyo biri mu byo twasabye ndetse hari n'ibintu twasabye bijyanye no ku rubame y'abatorwa nabyo ntabwo tubyumva kimwe noneho navuga yuko ubu uko bimeze ubu tuhagarariye igihugu cyose
ariko kandi nko mu ishaka ryacu cyo navuga nuko twebwe tugiye gushiraho liste y'abadepute twabakuye mu turere n'ubundi twe twabwaga ku buri karere kagoma kwitoramo uzabaga uzajya kuri liste ushobora kuba depute umukandida depute tukaba ati buri karere kagoma kuba abantu babiri umugabo n'umugore twagizaga primaries so mbere ya buri amatora twaze ngusi cyo cyose buri karere kose ku Rwanda barabona bacu babishyiraga twagizaga twarangiza bakitoramo abakandida babiri umugabo n'umugore twarabikoze ibyo kuvuga ngo noneho byasabaga iki byavugaga yuko turamutse tutsinze uko twizeraga ko ushobora gutsinda imyanya myinshi cyane niba yatumvaga ko buri muntu uzaba uri mu nteko azaba yavuye mu karere gatandukanye niyo mpamvu hari abantu bambajije ngo hari umudamu wari ukungirije wari vice perezida ngo kuki atari we mwajyanye mu nteko kuri lisi yari ku mwanya wa gatatu kuri lisi yakozwe niba hari lisi iva mu turere noneho inama ya biro politiki ishaka noneho ikora lisi na kuka ya nyuma ikagenda itoranya noneho ishingiye hari byo twashingiraga tufite cyo bita kriteri ari nk'amashuri gushingira ku burambe bw'ishyaka gushingira n'ubwo hari n'umusanzu ugomba kutanze nabyo ntabwo umuntu apfa gushyira kuri lisiti nta musanzu watanze ibyo byose tufite ibintu twashyize kriteri tugomba kureba none tukavuga ati muko twakoze lisiti twarebaga umwanya ufite mu ishyaka uburambe umaze mu ishyaka gifite experience tukareba noneho n'amashuri ufite ibyo byose tukabireba nuko twagiye dukora lisiti uwo nawe arumva twari tuzi ko nibura cya gihe gatanu ku ijana ririmo abadepite batatu tuvuga ko byanze bikunze n'umudamu ari bwinjire kuko tuzinjira turi batatu kuko yari ku mwanya wa gatatu ariko ntabwo byakunze gatanu ku ijana avuyemo abadepite babiri hanyuma Ildephonse imikorere y'ayo mashyaka tubona mu Rwanda hagiye gushira imyaka irenga 20 n'ingahe umukandida wa FPR inkotanyi perezida Paul Kagame ariwe uyoboye u Rwanda hari icyizere ubona aya mashyaka yanda duha cy'uko nubwo yaba atari Paul Kagame wenda FPR izatanga umukandida wenda aya atari nawe Green Party kamutanga cyangwa se PSD cyangwa akaba yatsinda amatora atavuye muri FPR hari icyizere ubona biracyagoranye impamvu bikigoranye ya mbere nuko iyishyaka rigize abanyamuryango ngo ngo FPR rifite ibintu bitatu bikomeye ifite ubutegetsi byandi magambo ikwikoreramo ifite amafaranga ikagira nabantu ibyo byonyine yubihuje nuko ngo ntarindi shyaka riri bugire aho riyikurikira kuko nujye mu badepite kujya mu ministre urasanga nubundi abandi bafitemo bake cyane ubwo ni ukuvuga ngo na influence kugira ngo tubone ministre wo muri iri shyaka runaka ndeka mvuge ngo atangira gutera icyugazi nuko tsigitute FPR biracyagoranye mu gihe ikihari ibyo bintu bitatu uko umuntu akurusha amafaranga akakurusha abantu akagira n'ubutegetsi wibuke ko uko ahora akurura akora akurura kuko rega ubutegetsi ntabwo ari mu kiriziya ntabwo ari hahandi ugomba kumenya ko bijyanye n'ubutegetsi harombirutse kubivuga impamvu yo kujya mu ishyaka ni ukujya gufata ubutegetsi nibyo utarabufata nabwo hari icyo ugomba gukora ariko impamvu ikomeye ni ugufata ubutegetsi ku muntu ufite ubutegetsi rero icyo ashinzwe cyonyine mbere y'ibindi ntazagira ukubeshya ngo akubwire ngo yashinzwe gukorera rubanda icyo ashinzwe ni ukuguma n'ubutegetsi mu ndimi z'amahanga kamivuga ngo ni preserver son pouvoir par tous les moyens kugumana ubutegetsi bwe akoresheje uburyo bwose bushoboka ubwo buryo ushakwamo gukorera abaturage ushakwamo gushaka amafaranga ushakwamo byinshi rero kugira ngo mu gihe ubona ugiye kugereranya ugafata FPR ukegeranya n'andi mashyaka nawe zivuga ngo ku mafaranga ifite wasanga hamwe ari ikirunga nkamuhabura na Karisimbi ahandi noneho oya ntikibwe n'utubaye ukagira ngo n'uduhuru dutoya ku buryo uhagaze muri metero 10 nakagahura atakabona bivuga rero ngo kugira ngo tutabeshye aya mashyaka kuvuga ngo azafata ubutegetsi se mu matora n'abigeze kwiyamamaza hari ugeze agira byibuze amajwi 30% kuko uburyo ugeze amajwi 30% simvuze ngo waba kwibye ariko uri muri opposition utari we ishyaka ryari rifite ubutegetsi kenshi ushobora gusanga rufite 40 basimvuze ngo kenshi kubera ko ibyo komisiyo yaduhaye nibyo twemera ariko rero iyo ukiri hasi mu 10 no hasi yaho bwake noneho n'ishyaka ryatanze umukandida ku yandi matora bati noneho reka natwe dushyigikire uwarusanganwa ubutegetsi ha
Arimo mwibagiwe. None Frank bivumvikana nko kumucinege ariko oya Frank iri jambo iri defense avuze ntabwo ari nko kuguca intege. Cyangwa nawe uremeranye nawe. Ntabwo nemanya nawe ariko nkundi ruhanda ari by'ukuri avuze kubijyanye n'ubushobozi bw'ishaka riri ku butegetsi. Birumvikana yuko FPR imaze imyaka 26 iyoboye mu Rwanda ndetse kandi n'amafaranga ifite ubu ifite aho yayakuye ko muzi yuko bavuze yuko ari imisanzu yaboke babo yasaguse yabafashije bamaze gufata igihugu ndetse bashobora no kuguza n'igihugu kigiye n'amafaranga arahari ko mu bisiko cyacyasahuwe nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi ndetse n'intambara ni ukuvuga ngo ubwo bafite kapitali aho bayikuye none bashyira n'izo za kampani zitandukanye noneho wasanga wa mugani natwe twese biragoye kandi icyo kintu twakivuzeho twebwe no mu nyandiko twagisabye leta ko gihinduka kibita party financing kugira imitwe ya politike ibone amafaranga kubera ko icya mbere niba mubyibuka ntabwo ndabibusa twandikiye kumusinjugu y'amatora dusaba kutegeka kuryanye nuko ya politike ibone amafaranga bihinduka ndetse twandikiye na premier ministry nyuma yaho tusaba yuko niba imitwe ya politike yakwemererwa kuba yakora imishinga ikaba yabona amafaranga avuye mu baterankunga bo hanze y'igihugu kuri gutegeka rivuga yuko umuntu wa politiki na wemerewe kubona amafaranga avuye muri za ONG avuye ndetse n'ayo madini avuye muri za sosiyete amakampani afite imigabane irimo abanyamahanga byose nivuga ngo ikintu kimwe umunyamahanga cyose umuntu wa politiki urakibujijwe kandi waza kureba mu banyarwanda mu by'ukuri abenshi bagombye kudushyigikira ntabwo bafite ubwo bushobozi bwo kuba bagushyigikira kuko nabo bufite usanga bashyigikiye FPR inkotanyi noneho tukavuga ati ubushobozi bwa proje tudeka gutera ibiti ukaba washaka umunyamahanga cyangwa NGO yo hanze ikaba yagushyigikira biragufasha kugira ugira visibility ibikorwa byawe byagaragara twe twataze n'ingero turagaragaza nko mu gihugu cy'u Buganda itegeko ryaho ryemewe ya politiki ko yabona amafaranga avuye hanze ariko bagashaka kondisiyo bakavuga ati nturenze miliyoni 500 zivuye ku muterankunga umwe kandi nuyabona utanga raporo kuri leta imenye ko wakoresheje amafaranga urumva ububaye responsable natwe tukavuga ati natwe twemerewe kubona amafaranga twatanga twabikoze mu mucyo ibyo twashatse kuyakoresha tukabikoresha kandi tugatanga raporo kuri leta ndetse no ku nzego n'abandi bose natwe kandi abo twange igihugu tube twashaka amafaranga twashyikiwe n'abarwanya igihugu ibyo twaragisabye none tuvuga tujya no ku ngingo ya kabiri tuvuga mu gihe cyo kwiyamamaza tuvuga ati kuburi mu bindi bihugu ntatanga urugero nka Burkina Faso iyo umuntu amaze kwemerwa nka kandida perezida w'ishyaka ryemewe n'amategeko ikemezwa na kongo komisiyo y'igihugu y'amatora ikamwemeza ifite biji ifata niba ari miliyoni 100 cyangwa 200 ikazimo kumufasha kwiyamamaza akavuga ati tuguhaye impamba ngiye niba ufite ubundi bushobozi ongeraho ariko niba udafite n'ubundi bushobozi niba ufite baze aho icyo ribukore kandi buri kandida wese perezida yaba uwo ishyaka riri ku butegetsi yaba uwo opozisiyo mwese washoboye kuzuza ibyangombwa byose bisabwa n'amategeko barayimuhaye amafaranga ugasanga mu by'ukuri ufite aho utangirira ufite ikintu wakora ukagira mu bantu batandukanye ndetse no ku myanya y'abadepite abagiye kwemeza kuba badepite nabwo ni uwaba atari menshi cyane ariko buri bareba kuri lisite buri mukandida depite uri kuri lisite yamaze kwemeza na komisiyo y'igihugu y'amatora nawe afite ikintu agenerwa ku buryo rutashobora kuvuga ngo wabuze ukuntu wiyamamaza natanze urumva natangaga ingero zifatika aho bikorerwa hano avuga ati natwe mu by'ukuri komisiyo y'igihugu y'amatora y'u Rwanda igihe ikintu iteganyiza abantu bagiye kwiyamamaza bamaze kwemeza baravuze ngo yangwa ibyo ngo abantu bose bazatangira gushinga amashyaka bashaka amafaranga avuga ati no kuko hari ahandi bikorwa na hano mu gihugu cy'u Buganda bariya abakandida mujye mwumva bakiza besi igihe n'abandi bose leta ifite ikintu ibagenera ikamuha imodoka ihoraho azakoresha muri kampani ajyamo bayanga kuyikoresha ariko iba ihari bayiguhaye itarayiguhaye ikagwa n'abashinzwe umutekano bahoraho noneho ngarutse ku rwacu mu Rwanda mwarayibonye twebe turi kocya ariyo muri kukayikodesha ari umutekano baguhaye baguha umupolisi umwe gusa abandi babahaye imodoka yose yuzuye abapolisi urabyumva kuko mu matora haba harimo ibintu bitandukanye cyane noneho bafite n'ibindi babahereza noneho ukavuga ati twabatse ko ntaba ari abaturanyi yuko nabwo nubwo dufite ibyo tuvuga tutabakora bitakora neza cyane ariko hari n'ibindi twabona bakora byiza twabikopera ko ari byiza urabyumva ngira ngo noneho ndavuga ati natwe mu Rwanda tegeko rivuga yuko bazaguha amafaranga ariko bamaze gutsinda babonye 5%
niwo leta ngo izagusubiza ayo yamamaje kandi nayo ntabwo ari gusubiza uko akoresheje igusubiza bitewe nayo ifite icyo gihe natwe tumaze gutsindwa amatora ya Perezida Republika twarikoshe nyine murabizi nge narafashe amadeni menshi cyane ari Burayi ari he hose nuko nyine nakuri byagomba kugenda sasa nkurukize cyo advance avuga bisubiza inyuma cyane nyine wakoshe amafaranga menshi cyane baraga nyinshi cyane noneho warangiza ukayitugwa hasi tugize imana je bundi tutsinda abadepite acyo batugeneye twese abatsinze imitwe ya politiki 5 yimamaje acyo batugeneye niba cyadufashije kutwondora urabyumva ariko nyine nkavuga ngo ntabwo wagombye gushimira beza ngo gushimira umuntu watsinze urabyumva aho wagombye gushikira umuntu ajye mu matora abone ubwo bushobozi kubera ko imikorere turimo mu Rwanda nawe imitwe ya politiki tufite ubushobozi bungana ariko noneho rese n'ubushobozi bungana tufite amagambo yari ndifite kirunga nandi afite ubusikeye noneho kuvuga ati kugira ngo tugire cyo bita ka balance aho nibura niyo umuntu utamufata ku rutugu nibura yamufata nibura ku mukandara nibura nuko igihugu cyo kibe cyabisumamiye kivuga igihugu twaba nk'igihugu icyo bita state tufisizemo amafaranga yo gushyigikira abakandida bemerewe amategeko kuko nubundi kugira ngo ishyaka ryemerwe umukandida yemerwe mwarayibonye ntabwo ari imikino ni abenshi babishatse batashoboye kubigeraho murabazi ntabwo ndivuga amazina yabo kugira ngo yemerwe umukandida yemerwe naho abari intambwe nyinshi yakozwe nubwo ngo kugira ngo iyo intambwe yaba yatewe noneho leta ishiremo ayo mafaranga byabiteje n'umuco wa demokarasi kuko nari amashaka yandi mwaweze muvuga nayo ngiye sinayarenganya kuko biragoye kugira ngo wiyamamaze uzenguruka Repubulika y'u Rwanda yose ndakubwira ngo ntabwo ari ibintu byoroshye ukeneye abantu bagomba kuhorana twari dufite abantu timu ya kampanye igomba kuzengukana nawe bisaba kubacumbikira muri hoteli kuko ntabwo bari busubire mu ngo zabo ngo bagaruke ukamana ukwezi kose bacumbikiye muri kumwe nabo tuvuge ibyabo iyo bagomba kurya bagomba kunywa n'ingendo zabo n'ikintu cyose amamodoka ntabwo ari ibintu byoroshye ngo buri shaka ryose ryabishobora cyangwa se yewe niyo ryabishobora biragoye kugira ngo ube wavuga ngo wazi ikintu cyose abandi bagira ugasanga bagiye mu turere tubiri cyangwa tatu bakabirekeraho urabyivunya kandi icyo gihe abanyarwanda baba ubishije inyota kuko buri muntu wese abashaka kukubona ashaka kumva ibitekerezo byawe nkavuga ati njye n'ubundi asubira ku cya gitekerezo cyacu twandikiye guverinoma y'u Rwanda twabanje kwandikira komisiyo y'igihugu y'amatora ndetse n'inteko twayandikiyeho dusaba ko ibintu bihinduka twandikira komisiyo y'igihugu y'amatora ngira ngo yadusubije uburyo butanyuzwe niyo mpamvu twandikiye premier minisitiri yabwira RGB kudusubiza icyo gihe profesa Shaka niwe wadusubije tunanaganira mu by'ukuri ntabwo twigeze tunyurwa ndetse batubwiye ngo tugiye kuganira muri forumu ngo imitwe ya politiki ngo turebe icyo yafata twandikiye forumu twise ati ko mwese turi hano uretse FPR ifite ubushobozi bwinshi cyane ariko n'abandi twese turakeneye nyine kugira ngo tugere ku babitegetse ukeneye uburyo ukeneye amafaranga ukeneye n'abantu kandi arabajya bavuga ngo hari amafaranga ngo n'abantu baraza sinzi ni umugani ngira ngo bakinyarwanda iyo kashi idahari nyine n'abantu baba baki babakeya so ugasanga nyine ndatwandikira forumu kugira ngo tukiganireho bwari ubwa kabiri twandikiye forumu dusaba ko tugira ibintu tuganira kuko bwambi twabandikiye tushaka ko tuganira ku buryo guhindura itegeko nshinga baza kudusubiza batuhakanira none ubwa kabiri tubandikira ko dushaka ko tuganira ku ngingo ijyanye n'amafaranga leta ukuntu yashyigikiye imitwe ya politiki ibona amafaranga nabo baje kutwandikira batuhakanira ngo reka ngo ntabwo babishyira ku ngingo z'ibintu biri bwigwe urumva ntabwo tuba tutagize ubwo twari twaganiriye profesa Shaka avuga ati nibura mugerageze mugane n'imitwe ya politiki n'ibyemera bizagire ubwo navuga yuko turacyashikamye kuri iyo ngingo yacu kuko turicisha abanyarwanda nyota njye nabonye mu matora ya Perezida Repubulika n'abadepite abaturage bari bakeneye ibitekerezo bindi bitandukanye rwose bari bafite inyota aho tugiye hose za Burera za Musanze ari ahantu twabonye nka Musanze nyota dufite abantu bageze barenze 100,000 baje ari aho twagiye za gicumbi bita za Yaramba benshi abaturage benshi cyane yewe naza Nyamagabe nayo hose ukabona abantu bafite inyota ndetse bamwe bajyaga no mu biti hejuru kugira ngo babone umukandida bumve n'ibyo umukandida arimo kuvuga bakurira ibiti ndakubwira ngo icyo cyagaragaza yuko abaturage bashaka kuva ese uriya mukandida niyo bitekereza afite ni cyo yashaka kutugezaho urumva nuvuga ngo tubonye ayo mahirwe n'igihugu na demokarasi y'u Rwanda yatera imbere kuko hari abajya bavuga hanze mu Rwanda hari ibibazo bya demokarasi n'iki byose n'izo mpamvu zose izo zose izo mpamvu zikemuwe niyo demokarasi yakwiyongera kandi noneho twese abafite imitwe ya politiki dufite intego nyine yo kuvuga ngo tubone ubutegetsi ubutegetsi nyine ntabwo wabona utabukure nuvuga ngo tugomba gukora ariko mu buryo imikorere dufite igoye leta nayo ifite uruhare yabikora kandi nshubira n'iburayi n'iburayi buriya imitwe ya politiki yose nko mu Budage niyo watsinda abajyanama bo mu karere
buriya leta ifite ikintu igenera amafaranga kushaka bitewe n'amajwi wabonye mu bajyanama b'akarere ari urumva ku badepite bo bari byinshi cyane na Sweden uko babimeze ni ukuvuga ngo buryo buhoraho tuba dufite forum imitwe ya politike mu Rwanda niho leta ijya icisha uburyo bwo gufasha imitwe ya politike ariko mu by'ukuri ntabwo ari ukuvuga ngo ndashaka kunenga forum ariko ndashaka kuvugisha ukuri guhari nuko forum amafaranga ifashesha imitwe ya politike ku mwaka nta nkubu navuga ntabwo ageze kuri miliyoni 5 ku mwaka ku mutwe wa politike kandi nayo mafaranga ntabwo ari amafaranga bakuheza ngo ajye kuri konti yawe ukoresheje ubishyura bo biro ushaka abakozi oya naho ni ukoresha inama hariya kuri hoteli forum ikaza ikishyura kuri hoteli so ni ukuvuga ngo ugasanga mu by'ukuri ubwo gukiza yose baduha twesangana na FPR barayihereza iyo miliyoni 5 cyangwa enye aho ugasanga mu by'ukuri FPR iyo nyine urabyumva nyine nayo irayakoresha ariko iba yakoze n'ibindi birenze urabyumva ngira ngo none abandi ariko ugasanga ari yonyine bafite kuba bagira ikintu bakora niyo mpamvu usubiye ku cya kindi ngo kuki mutababona cyane ni muri izo mpamvu ziba zihari impamvu amashaka mutayabona cyane kubera ko biseneye uburyo ntabwo ari amagambo gusa bikene n'uburyo ariko tukora mu buryo bushobose ubuyima rero twagize twese nuko turi mu nteko ishema tegeko niho dutangira ibitekerezo nibura bikagera ku batuje kandi iyo dusuye abaturage murabizwe inteko ishema tegeko mu by'ukuri ntabwo ari nka kera isigaye isura abaturage nta muturage ushobora kuvuga ngo ntabwo arabona umudepite mukanye ibyo bitekerezo byanyu byo mu nteko nabyo turabigarukaho ujya gushinga ishyaka mujya kugira igitekerezo cyo gushinga ishyaka izo challenges zose utubwiriye hano ibyo byo kuvuga ngo leta ishyiremo amafaranga ntiwari wabibonye kuki niba wari wabibonye wafashe risque zo kubijyamo none ukabutangiye kuvuga ngo bakabaye bigana muri Uganda bakabaye bigana muri Sweden navuze no muri Afrika muri Burkina Faso n'ahandi hose nukubera ko navuga ko tushinga dushaka demokarasi kugira ngo isese ebenzi nyinshi mu Rwanda cyangwa yiyongere mu Rwanda tushinga ishyaka rihana ya demokarasi no kongera idukikije iyo byose twari twabyanarije tuvuga ngo ibintu bibuza demokarasi kuba isesuye cyangwa se igera kuri bose mu Rwanda twarebye amashaka yari ahari icyo gihe tureba yari amaze imyaka yatangiye muri 1991 tukavuga ati aya mashaka iki gihe twatangiraga ntabwo wabonaga n'ubundi atashobora gukora kurenga intara umuryango yemerewe kugira gukorera gusa ku rwego rw'intara gusa atemerewe no kugira ngo ku rwego rw'igihugu rwose tuvuga ati ibintu ntabwo bizaduteza imbere igihugu cyacu none muri analize twakoraga twasanga n'ibyo byose byo turimo kuvuga ubu bigomba guhinduka twari dufite ubushobozi bwinshi cyane ariko murabizi ko twakoze amanama arenze 5 ubushobozi bwose ukoze kongure ugahamagaza abantu bageze ku gihumbi kongure bagakubita mugatahiraho muwe mugashwanya mukabura mwese hari byinshi bitakara cyangwa se byangirika byinshi cyane n'aba bantu none twe twagize n'ibyago tuba no gufusha na vice president wanjye nyakugendera Andre Kagwalwe Sereka ibyo nabyo bifite ikintu byashigishishaka cyane urabyumva ngira ngo muna muri morale y'aba bantu bavuga bagomba kuza mu ishaka n'iki byose noneho hari nabandi bahunze baruna shaka bacu benshi cyane bahunze igihugu ubu nazo zindi bagatwataye nuvuga ngo ubu turimo kongera kwiyubaka nuvuga ngo twari dufite ubushobozi bwinshi cyane iyo twavuga twari kwemerwa nka kiriya gihe mu 2009 twari kuba twarabukushije kuba twateye imbere ariko n'ubu turacyakomeza ni urugamba nyine turakomeza kandi ibyo twifuza tuzabigeraho hanyuma ILDEPHONSE imikorere y'amashyaka tukiyivugaho Frank Habineza ati byakabaye byo ko twadura umudepite uhagarariye agace runaka komisiyo y'amatoriti byo si byo kubera amateka y'igihugu Frank ati dukeneye ko amashyaka yongererwa amafaranga RGBT mu bijyane muri forum itirekada izo mbogamizi zose nibyo bintu byose wumva imitwe ya politike n'amashyaka banyuramo urumva usesenguye neza waba ari wa mugambi watubwiye ya nshingano y'ufite ubutegetsi na moyens possible akoresha kugira ngo abugumane rega nakubwiye ngo mwishyaka no muri politike ntabwo ari mu rusengero mu rusengero abagatorike umupadiri wese waje bariyeranje akaza kugira ukaristiya n'abazamura sibyo kandi mu gihe bari gutura igitambo cy'ukaristiya akagera igihe agira ijambo avuga aho ni mu rusengero nyine na pasiteri pasiteri bari ahari basuhuza abakirisitu era bakaba ni mu rusengero kuvuga ko uzasaba inzego za leta koroshya ibyo zigeteze ibyumva
icyambere biragoranye impamvu bigoranye nuko uri uje kubisaba inshuro nyinshi abayambaye karavate nkuko docteur yambaye karavate ariko imbere afite isengeri yindi ubwo cyo shaka kuvuga umubona ni ministre ni premier ministre ni president wa komisiyo y'igihugu y'amatora ariko kenshi uzasanga ari wa FPR ntabwo umuntu uri uzabisubiramo ngo byorohe cyo twigeze gushaka kubaza impamvu ubutaka batabugabanya hari inama narindimo y'ubushakashatsi umudirecteur general w'ikigo cy'ubutaka wari ho icyo gihe arangije atubwira ati twumvikane iri tegeko n'ibyo yarijyanye mu nteko ko byari ibintu tugiye hagakorwa ubushakashatsi tukibaza uburyo umuntu ufite gitari imwe n'igice ntazaguha igice ngo asigane gitari igero wabwo guhingamo ngo bikunde ariko ugasanga hari umuntu ufite ubutaka ubungana nk'aha twicaye bwo guhinga bafite cyangombwa kuko baza gufotora basanze abufite undati murasubye ndakumenyesha ko icyo gihe nubwo ari inama y'ubushakashatsi nukuvuga ngo mu ngingo twe twatoriye twaritoriye deja hagurutse birangiye bacijemo umurongo nubwo ngo rero kugira ngo iyo usangira n'umuntu umwe ari ku meza undi yice munsi ya meza utegereza nyine bivungukira iyo kizi byago rero uko iminsi isha abantu bakamenya agaciro k'amafaranga n'utuvungukira ntemera ko tumanuka kugira ngo tutamanuka nyine ukahemba kugahagarara nukuvuga ngo no kugira ngo ayo mategeko azahinduke keretse umunsi kuko burya muri politiki ugomba kumenya ko amashyaka siyo nyine akora presha ku gihugu politiki ni ikintu kinini cyagutse hari nyine hari biba mu cyokezo ndabona cyokezo cy'icyakubwo no kuvuga ngo ni hahandi ku cyicaro n'abandi bashinzwe kuritekerereza ariko hari n'abandi bameze nk'abantu bafite amacuma canye amahanga kuko twabigenza kose telekomandi baho ikubwira ngo aho tugeze kuko uhereye ibihugu byose muri za 90 nibwo haje amashyaka menshi ntabwo ruko barafite ubutegetsi bari babyemeye ariko byageze igihe nk'ibihugu bikenye dukeshe inkunga mahanga barabwa ati rero turashaka ko mwemera amashyaka menshi wibuke ibyaha bya Imana yaboneye muri ayo mashyaka ntabwo rero wajye gushyira amategeko warabonye ibyo 1994 uvuga ngo nawe ugiye gushaka uburyo cyangwa amategeko yoroshye amashyaka ashingwe ku buryo bworoshye amashyaka aterwa inkunga nibyo naterwa inkunga n'abandi bazaza karenije abashinga ishyaka n'undashinga ishyaka bazavuga toya niba ushinga ishyaka ukaba ushaka mikoro banzuye uyishaka mu gishaka n'ubanye muryango aho rero nakubwiye ngo mu by'ukuri bari gusangira n'uwo batanganya ibigango umwe ari ku meza undi ntafite n'ameza yicayeho yewe no kuyareba ntari no kuyareba uburyo ushaka kumva gahumuro uko byagenda kose muri wa mwuka ushobora kuza ukagera mu gifu akagira igihinduka ariko noneho niba umuntu ari kurira mu birometero 10 wowe wibereye hano ntuzabasha no kumva kumenya niba ari no kurya kuko menye ko ari kurya banagenda ukakomanga uti nyaboneka zana nanjye ndyeho cyangwa uze kwibuka ko nukuvuga ngo rero izo nyandiko bandikiye yaba komisiyo y'amatora n'ahandi zarakozwe zizaze no kubanza cyakora amashyaka dufite nayo saba ko kuba menshi cyo kuba abajya irimo ganira imana banza nabone kugeza akanyarira kujya akanyarira bagatangira gusenga kuko imana yo burya ngo banze itareba ko abari benshi cyangwa iki ababasha gupfukama agapfukama yenda amavi akazana upfukamiro nk'ubw'ihene ababasha kumara iminsi 40 bakayimara FPR kiri byirekura basaba yuko haboneka izindi mpamvu zishyiraho igitutu kuri FPR kugira ngo amatora atume na FPR izamuka ariko uko bimeze uyu munsi biracyagoranye ni ukuba uhagaze inyuma y'urukuta rwa kilometero ijya mu bugejuru ushaka kuvura kandi udafite n'umugozi udafite n'aho uribuzamuke ibyo uvuga birumvikanisha ko nta cyizere cy'uko hari irindi shyaka rishobora kuzategeka iki gihugu ritari FPR oya ntabwo navuze ko FPR izategeka igihugu imyaka yose ibyo byo ntibibaho none ko uvuga ngo amategeko y'iyafitiye ku meza yewe ndi kugereranya amashyaka dufite uyu munsi yanditse nkanageranya na FPR ndi kukugeranya ku kibuga kimeze erega uyu munsi twicaye hano urono ko twicaye akazuba kare kuva tumeze neza dushatse twaguma hano ariko mukanye imvura iguye twese twakwirukaga icyo nshaka kuvuga no kuvuga ngo ntabwo buri yisi ubundi hari ikintu ngiye kuvuga ngo usese the agenda ninde ushyiraho ibigenga isi fata urugero rworoshye hari igihe havugwaga sida inkunga zose ziri muri sida buracya turaceceka
uyu munsi uzumva ari kuvuga ngo isuku n'isukura ubundi bavuge corona usanga ari ibindi bigize nuko hari abantu bicara hariya iwabo mu bihugu bakavuga ati si rero tugeze tugomba kuyishyira gutya cyane ko hari ikintu ugomba kumenya bira bihugu ibyo twakese ngo nord reka mbyite ibihugu biteye imbere bitera imbere kwa ko bifite ibyo bikurina kubwibyo bigomba guhora biharanira kugira kugenga politike y'isi kandi cyakabye navuze ikintu kijyanye n'amafaranga nabyo bifite amafaranga kuburyo bashatse kuvuga bati ejo Amerika abongereza abanyaburayi yenda bo batatu bakavuga ati turashaka ku Rwanda ruhindura amategeko ajyanye no gutera inkunga imitwe ya politiki bakabivuga babivuga leta y'urwanda igatuvuga ati ibyo bintu ntimudutegeka ariko yo bamaze kukubwira ati rero inkunga turazihagaritse nibindi byose ukabuze ko 40 cyangwa 45 bya budget ivi wabo bakayihagarika baravuga ati uje mu biganiro nabo icyo cyo kwabigenza kose uzakubwira yuko twigenga 100% cyangwa 100% ntibishoboka nta muntu wo kwisuka kwigenga adafite ubushobozi iyo udafite mu mufuka genge mvuga ngo umuntu udafite amafaranga iyo ari professor full professor wa wundi wabaye docteri agasohora ibitabo akanigisha bakagira ubwo bavuga ngo uhawe ukwitwa professor ariko akabazi ko sasita adafite cyari buryo akabazi ko nta muceri nta kini nta n'igiceri cyatana afite ntazagira kubeshya ntabwo atekereza nka professor atekereza nk'umuturage wiberenye bushingitwa uri sashwara uri nyabitekeri uri karangazi udafite icyo kurya uri gutekereza ngo nabona dodo hehe nuko nguko niba rero nokuva ngo no mu mashyaka hari ishyaka rimwe rifite amafaranga menshi kandi noneho uko ryo rikoresheje kongere amafaranga kiyongera kuko rifitanye muryango benshi ariko uje utekereza umuntu byibuze umuntu ufite abanyamuryango miliyoni avuze ngo buri muntu wese atanga igiceri kijana izo ni miliyoni ijana atanga igiceri kijana buri kwezi ku mwaka afite miliyari na 200 itumba icyo bisobanuye noneho reba undi ufite abantu 300 n'abadafite mikoro kubera ko no kujya mu myanya hari imyanya abantu bavuga ko batsindira ariko nanone burya hari uko ufite ubutegetsi aba bufite ikigomba kukimenya hari n'ujya mu mwanya akavuga ati gereka sanga FPR nikoresha kongere ngaragaremo ibintu byose kugira ngo ejo bajye kuvuga batabameya bambwira ati kanaka ibyo nabyo ugomba kubyibuka kubera yuko impamvu abantu tujye mu mashyaka hari gufata ubutegetsi ariko hari no kugira ngo tubone na ya myanya ya politiki niba rero umwe afite ubutegetsi afite igituma abantu bamusanga uyu munsi ugiye ukavuga ko ukajya ahantu muri Nyungwe ukayicarira kubaka hoteli ukavuga ko umuntu wese uzajya umugaburira ukanamucumbikira ku buntu byanze bikunze uzabona abantu bazizana ariko ntabwo zavuga ngo ariko genda umugira neza ngo nganira neza ngo ufite ibitekerezo umukeri ufite ibitekerezo sabaho Doctor kino kiganiro turimo turashaka tigana ku musozo urumva ikizerewe ugikuraho icyuko ejo cyangwa ejo bundi ibintu byahinduka umaze kwandika ibintu byinshi bakakubwira ngo subirana ukandika ngo subirana ILDEPHONSE nibyo yarimo aravuga ngo umukene nta bitekereza agira kandi koko abanyamuryango ufite ntabwo babagereranya n'umubare wa FPR ifite ufite ikizere cy'icyuko ibintu bizahinduka uragikuraho ikizere aho ngikura nuko hari byinshi maze kugeraho muri imyaka 10 tumaze twatangira ishaka 11 byinshi abantu bose bavuga ngo ntibishoboka muri leta yobowe na FPR ngo na mu Rwanda ko bidashoboka n'ubu tutangira ishaka twashaka kwiyamamaza mu matora y'2010 twimwa nyine ntabwo ishaka ryacu rigeze ryandikwa murabizi n'ibyabaye ntabwo ndi bubisubiremo ariko twashoboye kuganira n'indorerezi za Commonwealth wa muryango uyobowe na cyangwa se w'abantu bavuga ururimi rw'icyongereza ndetse murabizi ko dufite n'inama yabo izaba hano mu Rwanda yari icyo gihe yari ayobowe zoreza ziyobowe na n'uwahoze ari Premier Minister wa Tanzania cyangwa se yabaye n'umuyobozi wa African Union yitwa Salem Ahmed Salem turabasobanurira ibi bintu byinshi cyane bigomba guhinduka mu Rwanda kugira ngo demokarasi ibeho mu byo twabwiye ati kugira ngo ujye kwandikisha kujya kuryandikisha muri Minaroko twabona ko ari imbogamizi ikomeye cyane ko yari iyobowe na FPR inkotanyi vice president wayo yari iyobowe twabwiye ati rwose ntabwo bishoboka turavuga ati hagombye kubaho ikigo kigenga cya leta kitafite aho gihuriye kigenga cya leta nyine cya leta nyine leta nyine leta nyine so tushaka kuyobora katuvuge icyo bita state institution
atari cya FPR state institution nkara na revenue authority ni kigo kigenga cya leta gishinzwe gushaka emisoro navuga yuko nyuma yacyo cyo cyaje kungwa kandi twe twaje kwandikwa bwa mbere nitwe twanditswe kigo cya RGB kigiyeho kandi ndakubwira ngo uko byari bimeze muri RGB ntabwo bimeze nkuko yari bimeze muri minaro uko byaroroshe muri RGB nubwo ari zindi nzira twagomba guca muzigoye cyane ariko amategeko ya RGB yavugaga ati nibura iyo mumaze kwagiza ntabwo nyuma y'ibyangwa n'ukwezi kumwe mugomba kuba mwabonye ibyangwa kandi bya RGB yarabyubahirije navuga ko noneho ubwo nkweretse ko ari ibindi bitashobokaga byagiye bishoboka ari byinshi twebwe murabizi yuko twashobora kureka leta y'u Rwanda mu kiko rw'ikirenga ku bintu bya manda bavuga ngo manda zigomba kuvaho bavuga ngo zigomba kuvaho burundu perezida Kagame akazi heraherezo nk'uko mugabo yarameze muri Zimbabwe twavuga ati ntabwo bishoboka manda ebyiri zigomba kuguma mu itegeko nshinga iya tikire murayibuka twavugaga njyana niza sae niba ntibagiwe ne cyane tujya no mu rukiko rw'ikirenga tusaba yuko ahubwo na manda y'imyaka irindwi ari nyinshi cyane kumara imyaka irindwi uyobora igihugu yagombye kugaruka imyaka itanu hari ibyo urukiko rw'ikirenga rufata umwanzuro rwemeye rwasomye ibintu byinshi cyane rwemeranya n'ibintu byacu niba ushobora kubona icyo bita umwanzuro w'urukiko rw'ikirenga tuza gutsindwa ahantu hamwe gusa bavuga ati ku by'abaturage kuba baje gusaba ati ni uburenganzira bwabo nibo twatsindiwe ati ibyo basabye ni uburenganzira bwabo nk'abaturage kuko nibo batanga ubutegetsi ariko ibindi byose barabyemeye birangira yuko itegeko nshinga rikorwa bya bintu twasabye bya manda ebyiri ko ziguma mu itegeko nshinga byagumyemo ndetse no kuyigabanya kuva ku myaka irindwi igiye ku myaka itanu nayo byaremewe urumva nuvuga ngo izo ni imbaraga zacu twashoboye kugaragaza nuvuga ngo ndi kukwereka ibintu abantu bumvaga bidashoboka bamwe batutanga n'abasazi byashobotse yewe no kwandika ishaka rya polisi uze kumenya yuko turi aba kabiri bavuye muri FPR inkotanyi ababanje ni Pedro Buyanja yari yo na Pasteur Bizimungu twari dufite abayobozi ndetse n'uwahoze ari perezida wa FPR yari umunyamabanga mukuru w'ishaka ryacu Charles Kabanda n'abandi benshi cyane ntari buvuge amazina yabo ntabwo ari ngombwa urumva ndetse na nyakwigendera Andre Kagari Seleka nawe yabaye vice perezida wa FPR muri Congo nawe yari akomeye hano urumva tutangira bavuga ati bishoboka yego byadufashe imyaka ine ariko byarashoboka ishaka ryacu ryaje kwandikwa nk'abantu ba mbere bavuye muri FPR inkotanyi tuvuga ngo ibintu ntabwo bimeze neza ibyo mwatujije ntabwo ariko bimeze nimukomeza gutya bizatugeza ahantu habi byarashobotse na kandida perezida yacu kandida perezida yaremewe turiyamamaza nabyo ntabwo byari byoroshye mu badepite twayamamaje turatsinda nabyo ishaka ya meya opozisiyo tuvuga ko mugaragara gutemeya n'ibintu bya FPR tukajya kumugaragara bavuga ibi tukabyamaga tukabyanga nabyo bigakura ndetse navuga ko no muri manifesto yacu byinshi cyane twemeye twiyizeje abanyarwanda ndetse y'u Rwanda igiye byemera so rufite icyizere yuko kubera urugendo tumaze kugenda kubera ibyo bidashoboka imana yadufashije bigashoboka leta ikabyumva cyangwa se FPR ikabyumva ufite n'icyizere ko n'ibindi bidashoboka nabyo bizashoboka iyo abantu babonetse n'amaso ko bidashoboka hamwe n'imana bizakunda ko njyewe nemera n'imana yes ILDEPHONSE icyizere cya Dr Frank Habineza cyangwa icyizere cya Green Party gira icyo ukivugaho nawe arangije avuga ati hamwe n'imana bizashoboka kandi nigeze kuvuga ikintu cyo kugeza akanyarira n'ahandi no kujya mu butayu no gupfukama byose biranashoboka nanone ntabwo twavuga ngo FPR izategeka igihugu imyaka yose kuko na kiliziya gatulika dufata nk'aho yatangiranye n'umwaka wa mbere ikagera mu 1400 ari yonyine umugabo umwe Martin Luther wenyine ari n'umupadiri yagiye i Roma agarutse inyandiko ye yaragakoze ubwo ni ukuvuga ngo ntabwo nari ngiye guca intege Dr Frank Habineza n'abandi icyo basabwa ni ugushyiramo imbaraga kandi bakamenya ko ntacyo ugera utiyushye icyuya kandi nta utageze n'icyo utakaza icya kabiri ni uko iyo ugiye guhangana n'intare ubanza kwitegura ko imirundo iri bwangire ni ukuvuga ngo nanone uko gushaka kugera aho ngaho kandi ubona afite inshingano zo kuhaguma urumva ni urugamba rukomeye rero ni ukuvuga ngo icyo navuga ni uko dukeneye kubona amashyaka avuga ku bibazo by'abanyarwanda cyane kugira ngo kuko tunayamenye ibindi reka tubitege iminsi genda no kuvuga amasengesho bizashoboka ariko nanone FPR nayo wasanga nayo isenga cyane nabona ngo abapagani barasenga ariko natwe turasenga twese turasenga ariko icyo ntabwo ari ugusenga gusa nyine kuko muri bibiliya Imana ivuga ati mufite kwizera kujyana n'ibikorwa ntabwo wakwizera gusa udakora tugomba gukora kandi turakora nk'uko navugaga na n'ubu turi gukora
muneko turakora nahandi hose twabonye ndese n'umusenateri nabyo ntabwo mwabyibutse kubivuga ubu tufite aduhagaye mu nteko batatu nayo ni yindi ntambwe twateye nibindi bizaza twifuza byose bizaza kandi ibi byose kubona ubutegetsi cyangwa ufata ubutegetsi ntabwo ari ukufata byose iyo ubonye ba ministri nawe uba ufite icyo wafashe iyo ubonye na meya uba ufite icyo wafashe ni ukuvuga ngo zose nyine n'abafite ambasaderi bafite icyo bafashe ni ukuvuga ngo byose tukagenda tusaranganya kuko u Rwanda aho rutandukanye n'ibindi bihugu ruteganya yuko mu itegeko nshinga ryacu yuko uwatsinze amatora ya perezida wa repubulika adashobora kuyobora inteko ishinga amategeko umuntu icyaka ryo ntabwo ashobora kuyobora inteko ishinga amategeko kandi murabona ko mu Rwanda byubahirizwa ikindi mu itegeko nshinga biteganya yuko ishaka ryatsinze amatora ya perezida wa repubulika ritagomba kurenza imyanya 50% mu nama y'abaminisitiri mu baminisitiri urabyumva bivuga yuko indi myanya 50% nayo byanditsemo kwitoranywa mu mashaka hagariwe mu nteko ishinga amategeko ndetse perezida afite n'uburenganzira ko yafata n'undi muntu utari mu mitwe ya politiki hagariwe mu nteko ubwo murabizi ko twasabye yuko natwe tujya muri guverinoma kandi turacyakomeje turategereje ko natwe tujya muri guverinoma kubera ko tubyemerewe n'amategeko twanabikoreye icya kabiri ikindi itegeko ishinga amategeko yuko ishaka riri mu nteko ishinga amategeko rigomba kujya mu nzego zose za leta ntabwo ari guverinoma gusa inzego za leta zindi ni ukuvuga ngo harimo n'izindi zitandukanye ambasaderi ibigo bya leta bya revenue authority abayobozi babo bya RSSB n'ibindi byose ibyo bigo bya leta natwe tufite uburenganzira kuko biri mu itegeko nshinga ko tubigiramo naho turabibona ariko turabyemerewe ndumva ngo ibyo byose tugiye tufite cyo tubonaho nayo n'iyindi ntambwe yabitewe kandi turacyabisaba rwose kandi wongere mbona umwanya wo kongera kwibutsa abayobozi bakuru b'igihugu ko ibintu twabisabye kandi tubyemerewe n'amategeko ko kongera bagasuzuma ubusabe bwacu buryo cyo wemerewe byitwa ko cyemerewe ariko utarakibona utarakibona niyo mpamvu turimo tugana ku musozo rero ngiye kubaza ikibazo kimwe ndaha ILDEPHONSE umwanya gisubize na Honorable Habineza nawe agisubize ILDEPHONSE ubwinshi bw'amashyaka dufite mu Rwanda hari icyo busobanuye in terms yo cyangwa mu rwego rwo gukorera abanyarwanda ubwinshi bw'amashyaka kuko nubundi hari igihindukira ukareba ukabona ibikorwa byinshi bikorwa ni FPR bikora bamwe ndetse bakavuga bati kuki ubundi amashyaka menshi mu gitondo tukabyuka tukumva Dr. Kayumba ashyizeho ishyaka mu gitondo tukumva Karinije ashinze ishyaka mu gitondo ILDEPHONSE ishyaka ubwinshi bw'amashyaka mu Rwanda hari icyo bumaze muri demokarasi y'u Rwanda yiswe consensuel mu ngero watanze ngo na ILDEPHONSE ashinze ishyaka ntaryo nzashinga nzatanga ibitekerezo nyuze mu mwuga natoranije kandi umbamukambamo no mu maraso rwo w'itangazamakuru ubwinshi bw'amashyaka niyo yaba ibihumbi cumi igihe ntacyo ntwaye bo usibye ko niyabaye menshi n'ubundi n'ujureba no muri Amerika n'ahandi hose usanga hagaragara abamakeye ariko bitavuze ko nko mu Bufaransa ejo bundi Emmanuel Macron ishyaka ryo ryari ritaramenyekana ariko abayegukanye ubutegetsi navuga ko uko amashyaka aza mu by'ukuri ashinzwe akanajyamwo n'abanyapolitike b'ukuri nimvuga umunyapolitike b'ukuri ni wa wundi mu misokoro mu maraso no mu magufa yumva hari impinduka zakabaye mu gihugu kugira ngo neza ya rubanda ikirwe imbere kurusha uko byari bimeze kurusha wa wundi utekereza kujya kwicara mu nteko kwica muri guverinoma ngo yitungire imodoka nziza turi muri cadastre ariko atarebye ngo ya modoka nziza rubanda yampaye wa mushahara mwiza rubanda bampaye ndi kuwishyura iki kuko buri gihe kinemera iyo umuntu ari umuyobozi cyangwa se kwera ko kenshi ahabwa byinshi yagombye kuryama akavuga ngo ariko ndabyishyura nte kubyishyura nte rero ni ukuvugira abaturage ni ukubatekerereza kurya ibibazo bari bafite ubukene bari bufite byose bigenda bigabanuka rero kuvuga ngo kanaka ashinze ishyaka ubishinze ibyo uvuga ukabona byemera ukaba koko ari cyo kikuraje ishinga kurusha ko bavuga uti genda ashaka kugira ngo ngere nange mu nteko nicaremo mvimvire muri ya ntwe dore ko bicara mu ntebe zitari nk'izi twicayeho ibyo byo byaba bitandukanye ariko ibyo bwinshi bw'amashyaka ntacyo buntwaye cyane ko buri munyarwanda razajya ahitamo ntandukanye n'uvuga ngo ariko ngo amashyaka yabaye menshi ninde se ubundi wavuze ko ari menshi itegeko nshinga ntirigeze rivuga umubare w'amashyaka tugomba kugira nta nandi ari itegeko rivuga ngo ni ibi barakubwira ngo kugira ngo ribishyaka ugomba kuzuza ibi n'ibi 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 ukiyandikisha bakwandika bakakwandika waba utarandikwa n'ubundi witwa ishyaka kuko wenda abantu bavuga ngo ariko ngo riba ritarabishyaka ritarabishyaka ryemewe mu mategeko ariko ryo riba ryiyita ishyaka
ikigomba kukimenya kuko mbere yuko ikintu cyemerwa mu mategeko kibanza kubaho ariko itegeko ryo rikavuga ko kitabaho kandi nanone itegeko rikagena uburyo icyo kintu kiza kugira ngo cyemerwe n'itegeko inzira zo kubinyuramo nuko ngo rero amashyaka yaba menshi ntacyo ntwaye n'umunyarwanda nanone rega buryo n'abatari mu ishyaka no baba bari muri mbishyaka ariko ugomba kumenya nuko uvuga ngo umuntu utemera imana abafite indi mana yemera nubwo yakwemera imana we iyo utari mu ishyaka nubundi nuko ngo ubaruye abanyamuryango n'abarwana cyaka bamashyaka ariho ibimitwe ya politiki abasigaye buri wese ari mu mutwe wa politiki ushakwituwe haruraho mu mutwe wa politiki watabyitayeho haruraho nibyo cyangwa se ategereje kuzabona ishyaka rya shyiramo koko ryatuma yumva koko agomba kuriyoboka rero amashyaka aba menshi ntacyo ntwaye nibashaka abayashinge icyambere be bagamije ineza ya rubanda kuko buri wese niko ababivuga ariko biramutse koko ari byo bimuri ku mutima akarara bitekereza nge ntacyo byabintwaye Democratic Green Party wabonye nayo ifite ku mutima ineza ya rubanda uramubona mu nteko umvisha ibyo yavuze n'ibyo na manifestos erega bamugabe kugira ngo nange ubwange sindimenya ubwo kugira ngo nzaje kumenya oya mumenyere kubikorwa ariko mumenyere kubikorwa ibyo ubona avuga mu nteko ibyo ubona akora ntabwo giye kiragira cyo kuvuga ngo navuga ngo uyu nguyu icyo natangaga igitekerezo nuko amashyaka bayashinge cyangwa ubonye twicaranye ntawe uzimurira umuzimu mu ndara cyo kwicarana nge no kuba nabivuga ntacyo bintwaye kuko yewe mvuga ibindi ku mutima kandi nkavuga ibyo nasubiramo ntabwo rero natinya yageze mu nteko arakomeza arakora cyangwa yageze mu nteko aratuza ayo cyo cyazo sindi bugisubize kwera yuko ntabwo ushaka kuvuga ngo oya cyangwa yego nta gisubize none hafi urumva rero ari muraganira nk'abanyarwanda yego ntabwo ndi kugana nk'abanyarwanda ntabwo ndi buhere kuko twicaranye mu busitani bwe ngo mvuge ngo ariko kandi none ngomba kwihakana nabihakana akayaga kagukubise mero neza ntabwo kankubise kuko nahari uzamutse ari hejuru ngomba ngo nawe wabona akayaga kenshi karuta kari hano cyangwa ukajya kuri muhazi no kuri raka kivu ariko bayashinge abantu bayagemo bazi icyo bagiye gukora abanyarwanda dufite ibibazo byinshi cyane njye mvuga ko ari bwo bwa mbere dufite ibibazo kurusha ibyo twari dufite kuko burya ruzakubwira ngo tugeze aha uko uzamuka niko ibibazo byiyongera buryo umuntu udafite umuntu wembwa 2020 nanze kuvuga uwo mwuga kuko abantu bakunze kuba ari batanga urugero agira ibibazo bikeya kurusha ufite miliyoni 10 ijya atangiye gutekereza imishinga uko zishoramo ariko 20 kuko atagura na sheze uhitamo kubigenza utese wigurira ibishyimbo ukagura na kawunga kuba ku mubiri oya ntabwo 2020 byakuba ku mubiri byakuba ku mubiri se havamo akaboga ubwo rero ni ukuvuga ngo amashyaka nibashaka bayashinga igihe nta kibazo mfite uko yabaho n'itegeko ntiryavuze ngo muzahagarikira ahangaha Dr. Frank Habineza ubwinshi bw'amashyaka dufite mu Rwanda bujyanye n'ibisubizo ayo mashyaka aha abaturage ntabwo amashyaka araba menshi amashyaka 11 gusa nge numva ntabwo navuga ngo ni menshi cyangwa se ni makeya icyangombwa nuko amashyaka abafite ibitekerezo bigifite cyo bimariye abanyarwanda yaba amashyaka 100 yaba 50 yaba 5 yaba 10 icyangombwa ni umusaruro uyavamo ufite kiri buhindure ku buzima bwa politiki mu gihugu kuko ushobora kuba uri ishyaka ariko mu by'ukuri nta kintu ushobora guhindura utashobora no gutinyuka gutanga igitekerezo cyangwa se gutanga ijambo ryawe nk'ubu arabonzi bajya bagira ishinga amashyaka nk'iyo mu bihugu byo hanze ugasanga ari abantu 3-4-5 bakavuga ngo bashinze ishyaka bakitwa ko ari ishyaka kandi mu by'ukuri nta birangiriye aho urabyumva ngira ngo so ni ukuvuga ngo ishyaka ryari ryose ryagumye kugira icyo bita projet de société icyo rishaka kugeza ku baturage icyo kintu kandi yamara kurigira projet de société rikari kuyiharanira kugira ngo ibyo bizagerweho twebone icyo dukora dufite manifeste y'amatora ya perezida repubulika y'imyaka 7 twarabigaragaje ibyo dushaka kubagezaho twanayivuguruye tugiye kwiyamamaza muri abadepite turayifite niho tuvoma ibyo dukora byose tuva muri iyo manifeste yacu muri iyo proje ya sosiyete twateguriye abanyarwanda tukagenda tureba ko kandi nakubwira yuko nibura aho tugeze ubu tumaze kurenza 50% mu byo twijije abanyarwanda bimaze kugenda bigerwaho ku buryo ninsubira muri kampanye nzaba mfite noneho nibura aho mpagara mbabwira ati
nta umuntu azambwa ngo watujeje ibi ntaje wakoze kuko mibe twarujeje byinshi twagenda tubigiraho ari bitarageraho ariko byinshi tujana tubigiraho kuryo ndizera ko mu myaka indi biri n'igikisigaye tuzasubira mu matora mfite nibura nka 100% cyangwa se 100% mvuga ati nibura mu banyarwanda mwe ibyo mwantumye cyangwa ibyo nabijeje ngibi ariko nibi nakoze mutantumye byari mu nyungu zanyu nabyo ngibi kandi byo birahari icyo gihe nabafite ishema zaba mfite ishema rinini cyane nkavuga ko nabandi bashaka kufushinga amashaka bafite icyo bashaka kugeza ku banyarwanda ni kare rwose nande hari nayo afite ibyagaragaje akomeza bikore ubwinshi bw'amashaka dufite bujyanye n'umusaruro aha ubuzima bw'abaturage kandi amashaka yose nkuko nakubwiye 11 mu Rwanda yose hagariwe mu nteko ishema tegeko nubivuga yuko yose buri shaka yose burifitiye umusaruro abaturage kuko amashaka niyo yemeza ingengo y'imari y'igihugu ndese ejo bundi mu kwezi kwa gatatu zatongye kwigaho kwiga ingengo y'imari y'igihugu iyo bonye bije yatowe buri mudepite wese yabigize mu ruhare kugira ngo ubuzima bw'umuturage niba ari umuhanda uzubakwe niba ari ibitaro bizubakwe niba ari yo mitweli zakugereho niba ari umutekano RDF munari ku muhanda nayo igira bije igomba gukoresha kugira ngo izaturindire umutekano ari polisi y'igihugu byose tuba twabigize mu ruhare kandi turamagaza n'abayobozi bose bamera b'igihugu bose tubahamagaza tukabaga dusobanura imishinga bafite ba guverineri abayobozi b'ibigo ba minisitiri byose nuvuga ngo nkuhaye urugero rw'umwe rwa mbere kandi twarangiza tukajya gukurikirana ingengo y'imari n'ibirimo gushyirwa mu bikorwa kuko dufite inshingano zo gukurikirana ibikorwa bya guverinoma kugenzura ibikorwa bya guverinoma nuvuga ngo turabikora nuvuga buri mudepite wese abafite mu ruhare icyo gihe kuko navuze ko imitwe ya politiki yose yagarariwe mu nteko abanyarwanda bose ibyo babona byose ibyo bafite tubifite mu ruhare tuba twabize mu ruhare kugira ngo bibeho turabitora turabikora tukanabitora n'ibindi ntarondoye nuvuga ngo hari n'ibindi tutaganya bizaza muri vizo y'igihugu bitaraboneka nabyo bizaboneka urakoze cyane rero honorable Frank Habineza umudepite mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda wakoze kutwemerera ikiganiro yego nanjye ndabashimiye cyane ILDEPHONSE se nabo bariraga umuyobozi akaba n'umunyamakuru wa radishingiro akaba n'umusesenguzi turagushimiye nawe kuba wongeye kuha ikiganiro primotive murakoze cyane karankanije kandi barakoze n'abadukurikiye cyangwa bari buduze kudukurikira muze namwe kuduha ibitekerezo rero mwakoze cyane namwe mwari mudukurikiye nge na Jean de Dieu Karnijabo ibiganiro nk'ibi ngibi bijyanye n'uburyo igihugu cyacu cyakomeza kuvugururwa n'ibikenewe kugira ngo koko ukora akorera abanyarwanda ubazwe inshingano zazibazwe kubera ko hari za tageje ku banyarwanda tuzakomeza kujya tubagezaho kuri Primo TV mukomeze kubana natwe bye.